cya demon ya Yusefaria barwana bavuga bati none ntacyo turwanira mukasanga Salima avuga ati mwe muretse kudufungurira manze mbere kutuntu nikorera mukasanga Salima Radia ahamagara Yusef Lab aramubwira ati ndeba hano ninyamubwira ati waje urabura niki wowe urabura niki bikomeye cyane rero bikomeye cyane cyangwa kurwana nanone bashaka kurwana nanone Kadime ndiye ashaka kurwana turayisezereye ni ibintu bishimishije ni ibintu bishimishije navuga ko nibyo twari twahize kandi Imana yadufashe tubigezeho Bugesera ikipe ya Bugesera of course kabigiye witisezerera ikipe ya Rayon Sports itsinze ibi bitego bibiri ku busa muri match arena returu akaba ari ibyishimo byinshi by'abafana b'ikipe ya Bugesera Football Club bapanuyari bavuga bati iyi Rayon Sports ntabwo batitwanga bareyo atitwanga bareyo abafana b'ikipe ya Bugesera bavuga bati Rayon Sports tugiye kuyisezerera tuyica bivaya sana ubwo rero akaba ari uko nguko gahunda zimeze mu munota umwe cyangwa ibiri ikipe ya Rayon Sports yaba isezerewe ku mugaragaro mu gikombe cy'amahoro akaba ari uko nguko gahunda zimeze rero Rayon Sports rero nta na gahunda yo gushaka kwishyura ifite arabona umunota umwe ngo muyisezerere hatuma kari mu kinyarwanda gakabi karimenya ntabwo igira umushumba nta n'inyanda yubira ikipe y'umuntu inyanda iri mupira Rayon Sports ni igiye gusigara ku rugo izajya isigara ku rugo ikipe y'abagabo dukunda abagabo nyina wundi abyara umuhungu mwabibonye nicyo cyo mvuze ni bataye nyina wundi abyara umuhungu itanga bareyo abo ni abanyabugesera rero bavuga bati twanga bareyo abareyo bose bari hano muri stade bakwirwa n'imishwaro bavuga bati tugomba kuba dutsinda iyi kipe ya Bugesera ariko biranze ubwo rero akaba ari uko nk'uko bimeze mu masegonda make mukasanga Salima arabasifu avuga ati muve mu kibuga ngiyo Rayon Sports rero abayobozi bayo batangiye gutaha abakinnyi ba Rayon Sports bakwiwe imishwaro hano abakinnyi abafana bakwiwe imishwaro mu by'ukuri hano kuri stade ya Bugesera abayobozi bamwe bavuga bati ubukweri turatashye kona ikipe ya Rayon kona ikipe ya Rayon ku munota wa nyuma ese mama Yusefu yabona agatego kamwe ngiyo nawe bayikuramo umukino ukaba urangiye hano i Bugesera abafana b'ikipe ya Rayon Sports bamanjirirwa ibintu bikomeye cyane avuga ati tuyikuyemo ubwo rero akaba ari uko nguko gahunda zimeze muri rusange abareyo bataha n'ikimwaro cyinshi n'isoni nyinshi ubwo nta kundi nase zitaha abareyo barababaye babuze ayo bacira n'ayo bamira bari wanangarije ariko biranze none sara muvandimwe ni ubwa mbere nabona ko ibyo twavuze bitashye
Ntagwara DP yagwe ikipe muzakoje ine kere neza. Abawe bo kurwana rero hariya. Barwana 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 hariya. Imirwana iteye ubwoba no. Kadime ndiye Yusuf hariya. Barwana bavuga bati nubundi ntacyo turwanira. Bati nubundi ntacyo turwanira kabisa. Ati nubundi ntacyo turwanira. Aya. Akaba ari uko nguko rero gahunda zimeze muri rusange amureyo bashatse kurwana hariya ariko bavuga bati nta mpamvu yo kurwana football ce n'est pas la guerre avuga bati football ntago ari umukino w'imbaraga ati mureke ibintu byo kurwana ati mureke ibintu byo kurwana kabisa ngayo nguko rero abakinnyi abafana abatoza bose bari mu kibuga bavuga bati biragenda gute inazi nyinshi yamenywe hano abasifuzi ari ingingo arabwira ati yege murabibona mute polisi yapanuye Hosiana Kennedy avuga ati mwakoze cyane kudushyigikira abanyabugesera ngayo nguko rero sere asoni ko umukinnyi amubwira ati bimeze bitewe ko mbona mfite ibintu byo kurwana by'ubusurubu bwinshi Eric Dinya avuga ati bimeze bite habayeho gushyamirana imvura nayo ihita imanuka aha ngaha akaba ari uko nguko gahunda zimeze mu sifuzi Mukasanga Salima avuga ati mwe muretse kudufungurira maze mbere kutuntu nikorera ati mwe muretse mbanze mbere kutuntu nikorera ati mwe muretse mbere kutuntu nikorera bikomeye cyane ikarita z'umutuku zijya gutangwa rero hano Mukasanga ahamagara Yusuf Mukasanga Salma Radia ahamagara Yusuf Lab aramubwira ati ndeba hano ati ndeba hano akubita ikarita y'umutuku Dinya amubwira ati waje uraburana iki wowe uraburana iki ngayo nguko rero itanga ishaka Eric Dinya atabara ati uyu manager amubwira ati wegenda uravura uraburana iki wowe aya bikomeye cyane rero bikomeye cyane hano kuri stade ya Bugesera ngayo nguko rero bashaka kurwana nanone Kadime Ndiaye ashaka kurwana bavuga bati bimeze bite mu by'ukuri Ndiaye go bavuga bati bimeze bite imvura nyinshi cyane hano akavuyo kenshi ati kutwa ati aho mwatugeze mudutsinde ejo bundi ati ntago byashoboka abanyabugesera bavuga bati aho mwatugejeje ejo bundi mudutsinda muramenye ibyo byishimo byinshi rero by'abanyabugesera bavuga bati bimeze bite ati bimeze bite abafana bapanuye muri vestiaire ibintu birakomeye Bugesera akame Erica how are you Erica I'm fine you have won this match yeah what is your impression today yeah it was a good game, really. Yeah, you know, we played against a team like Rion Sports. There's no doubt about it. They are a big side. We have to give them that respect. Yeah, so we gave out our best, and we fought to the end. And thank God for the victory. To him alone be praised. Yeah. So you are playing in the final. Yeah. You're still going to win the cup. That is our intention. Are you sure? That is our intention. We have to live with something in the season. Yeah.
So, people are saying that you have already signed for Rayo. Is it true? No. No? No. There's even no agreement. We, I think, first of all, I told my representative that the best thing for me right now is to focus on the team. You see, we are in a bad position in the league. And after the season, then we can see what will happen. Yeah. Okay, and congratulations, thank man. You very much. Okay. Turayisezereye ni ibintu bishimishije, ni ibintu bishimishije navuga ko ni byo twari twahize kandi Imana yadufashe tubigezeho. Igikombe cy'amahoro mugitwaye ntacyo byaba bidutwaye ariko se muri champion aho bimeze bite baka ni ibyo nayo ndi gusobanura twebwe turacyari mu gikombe cy'amahoro ndetse no muri championa tugomba kurwana kugeza ku mukino wa nyuma byose biracyashoboka icyizere turacyagifite kandi turagikeye kandi biracyashoboka byose birashoboka kuko twebwe objective n'umuntu tujya mu gikombe cy'amahoro kwari kugera kuri finale twagera kuri finale tugatangira gutekereza n'ibyo gikombe cy'amahoro so numva ko rero tugeze finale twakinye match zikomeye gukina n'ikipe ya Rayon Sports match 3 kayitsindamo kabiri ntago ari ibintu byoroshye ntago ari ibintu byoroshye ni ibintu bisaba imbaraga ni ibintu bisaba kwitanga cyane cyane ko kuri match ari havuzwe amagambo menshi ariko nkeka ko hejuru y'ibyo byose hari Imana bw'ibintu ngo uburozi ngo guhana ngo gutegura kurya amafaranga ibyo bintu wabyumvaga ibyo bintu twarabyumvise kugeza n'aka kanya bari bavuze amagambo menshi ku muzamu wacu bamuciyeho ni umuntu wa Rayon Sports ariko ibyo ngibyo nkanjye ufite experience ni ibintu menyereye so navuga ko mind games ibaho ibyo ni ibintu umuntu wese araza akakuvuga kuntu yakubonanye n'umuntu wicaye mu modoka kandi wenda utavuye n'iwawe so kugira ngo bikuvane muri match rero ndashimira abakinnyi bacu babashije gukomera mu mutwe baba baguma bari focus ku byo byaduhaye n'insinzi thank you arakoze cyane Bakame ndayishimiye Eric ariko reka gere ntabwo nagera navugishije patience muzamu mwiza cyane w'ikipe ndi tayari gutwara igikombe cy'amahoro ikipe yawe muri championnat imeze nkaho iri kumanuka yego gutwara igikombe cy'amahoro uzasohoka ariko uriteguye kujya mu cya kabiri cyangwa oya dufite confiance hasigaye imikino itatu ikipe zituri imbere zisumbije amanota makeya ndakeka iyi match dutsinze iri butujyane muri confiance iri buzamure na morale tubasha kuba twatsinze match eshatu zikurikira sana namwe murakoze ariko pasi njye ntabwo nagera nakubajije koko twiganiriye yego abantu bakavuga bati uri inshuti ya Aime ati yagociyeho arakuganiriza ariko amasevu ukora nawe wagira ngo ntabwo waganirijwe pe kuko ubundi bimeze bityo tubwiye ikintu abantu bagomba kumenya ngende umuprofesiyoneri mu mutwe mfite mentalite iri profesiyoneri cyane hari ibintu utambwira ngende ashaka kubaka izina ryanjye ndacyari muto mfite imyaka mikeya mfite aho navuye mfite n'aho nshaka kugera rero ibintu byo kunganiriza ndumva ni nko kumparabika hoya ntabwo byabayeho ahubwo ababivuga ni ukumarabika ariko ngewe mba nzi ukuri kwanjye ngewe n'imana yanjye mba nzi ko nta kintu na kimwe cyabaye kandi ngomba kujya mu kibuga nkerekana ko koko nta kintu na kimwe cyabaye yego ubu rero murabura match eshatu harimo n'amashyi ukomeye cyane ufatanyije n'ikipe ya polisi yego ubutumwa aho abanyabugesera kubashyigikira kugira ngo ikipe ntizamanuke abanyabugesera bamenye ko morali iri hejuru cyane kuba dutsinze imashi ya Rayon Sports tukaba tugeze finali murarigiye kubira hejuru ku buryo ndabizeza baze ku kibuga ari benshi badushyigikire izi match eshatu tuzazitsinda kuko amakipe aturi imbere aturusha amanota makeya tuzayacaho niba atakaza icyizere kabisa ntabwo tuzajya mu cyiciro cya kabiri za namwe murakoze arakoze cyane pasi rero muzaba mwiza cyane w'ikipe ya Bugesera akaba ari uko nguko bimeze hano kuri stade ya Bugesera ubwo rero ni byinshi ni match yari ifite anje iri ku rwego rwo hejuru ni match Rayon Sports isezerewe ni match itumye sezo ya Rayon Sports irangira ubwo ni ukuba twitegereza tukareba ese umwaka utaha byo bizagenda gute ari kuvugamo ba muhajiri ba sefu n'abandi bagiye batandukanye ubwo aba Rayon bayi naho umwaka utaha ewana nakundi kabisa nanjye nababaye kantahe